Ndabasuhuje mwese abakurikiye ubumenyi bwagutse TV. Jyewe ni Resi, coach muri développement personnel. Nigisha abantu uburyo bwo kubaho ubuzima burimo umunezero, cyane cyane abahungabanyijwe n'ubuzima ndetse n'abandi bagize ibikomere bitandukanye, haba mu rukundo cyangwa mu bundi buryo ubwo aribwo bwose. Bigisha rero kwigarurira icyizere, bakabasha kwimenya no kwisobanukirwa ndetse no kumenya ubushobozi bifitemo, bityo bakigirira icyizere bakanakigirira ubuzima, maze bakagera ku ndoto zabo. Niba njyewe nka Resi, umuntu wanyuze mu gikombe gahinda gasaze ariko nkakivamo, ngataravera la nuit noire de l'âme, ngasogongera ku gikombe cy'umubabaro, ariko nkabasha kubona umucyo muri iryo joro, nawe wabishobora. Burya nawe urashoboye, burya nawe uri umuntu udasanzwe, burya nawe ufite imbaraga zidasanzwe, nawe wakwigirira icyizere, nawe wakongera gukunda kubaho, nawe wafatanya nanjye urugendo rwo gushakisha icyiza muri situwasiyo iyo ari yo yose. Burya ntabwo waremewe kubabazwa iteka, ntabwo waremewe guhura n'abantu babi gusa kandi abiza bariho. Burya ntabwo waremewe gukena no gusuzugurwa. Inyigisho zanjye rero zizagufasha kubasha kwimenya, maze ugire icyo uhindura muri wowe kizatuma n'ibindi byose bihinduka, ugatangira gukoresha icyo bita pouvoir de la pensée, pouvoir de la parole. Aho ngaho bita bigendana n'imbaraga z'isengesho. Imbaraga z'isengesho zigendana n'imbaraga z'ijambo. Imbaraga z'intekerezo zikorana n'imbaraga zo kwizera. Nzakwigisha rero uburyo ukoresha izo mbaraga, pouvoir de la foi, de la prière, de la pensée, de la parole, kugira ngo ubashe kurema isi wifuza, maze ugere ku ndoto zawe. Niba ushaka rendez-vous personnalisé, ushaka ko duhura mu buryo bwihariye, adresse yanjye ndayishyira en dessous de ce video munsi muri partie ya description. Ndashyiraho telefone yanjye ya WhatsApp, ushobora kunyandikira kuri WhatsApp cyangwa ukanyandikira kuri email, hanyuma nkaguha rendez-vous yihariye, nkazagufasha urwo rugendo rwo kwigarurira icyizere cy'ubuzima bwawe. Birumvikana ntabwo ari gratuit, ariko kandi n'ibiciro ntabwo bikanganye. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ku rukundo. Urukundo nirwo rubeshejeho isi. Ubuzima butarimo urukundo nta munezero ubamo. Urukundo nirwo rwatumye abemera Yesu Kristo nk'umucunguzi wacu uyu munsi tuba tukiriho. Iyo tudacungurwa n'imbaraga y'urukundo, Umwami Imana Nyiringabo yadukunze akatwoherereza Yesu Kristo kugira ngo adupfire, uyu munsi twizera ko hacu haba hatakibukwa. Urukundo rero nirwo rutugize, nirwo rudutunze, nirwo rutubeshejeho. Ni nayo mpamvu uyu munsi nibwo tugiye kuvuga ubuzima butari mu rukundo. Nta muntu n'umwe ubwifuza. Umuntu wese yifuza gukundwa akanakunda, yifuza kubaho anejejwe n'imbaraga z'urukundo. Inkundo rero zirimo amoko atandukanye, ni nayo tugiye kurebera hamwe muri ino video. Nyiri hano nagira ngo mbibutse ko hari conditions zigera kuri 3 ugomba kugenderaho mu buzima bwawe bwa buri munsi kugira ngo ubashe kubona umukunzi wa nyawe. Condition ya mbere ni ukubanza kwakira urukundo rw'Imana kuri wowe, ukarwumva, ukarwenjoyinga, ukarushyikira rwose, ugakundana n'Imana, ukayikunda nayo ikagukunda. Icyo gihe energy dora muri wowe itangira kuba activated. Ikindi cya kabiri ni ukwemera urukundo wowe wikunda, ukabasha
kurwerekana, ukabasha kurwiyereka, ukabasha kurwenjoyinga, kwikunda bihagije rwose, icyo gihe uba uri kuactivatinga imbaraga y'urukundo iba muri wowe. Kondisiyo ya gatatu rero ni ukubasha gukunda abandi, ikiri muri wowe ukajya exterioriza. Niba wikunda ugakunda n'abandi, energie de l'amour ziba muri wowe à l'intérieur de toi zigasohoka à l'extérieur de toi. Umenye ko icyo utanze nicyo uhabwa. Ibi tubaho ni refre y'ibyo tuba twatanze. Ni nayo mpamvu kwemera gukunda abandi nayo ni kondisiyo yo kugira ngo ubashe kubona umukunzi wa nyawe. Amoko y'urukundo rero nk'uko nari maze kuyababwira agera kuri 4, ariko aya moko y'urukundo akaba ari amoko y'urukundo za ame, za roho, amour de l'âme. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari inkundo z'imibiri yacu, ibyifuzo byacu, amarari y'imibiri, oya, ni amour de l'âme. Burya roho zacu ziramenyana, iyo uhuye n'umuntu ni ame zibasha kumenyana, ukaba wavuga uriya muntu ni mwiza, yambere umuntu mwiza, uyu muntu ashobora kuba ari umuntu mubi. Ako kanya ikintu kibikubwira ntabwo ari ukubona uko asa à l'extérieur, ahubwo ni ame yawe na ame ye bimenyana, ukavuga ngo uyu muntu ashobora kumbera inshuti. Izi nkundo rero ngiye kubabwira hano ni amour de l'âme. Niyo mpamvu kuba uri muri rumwe muri runo rukundo bifite icyo bisobanuye kuri roho yawe. Urukundo rwa mbere rero ndarubivuga mu Gifaransa kuko niho nabyize, nanjye coaching wanjye abinyigisha mu Gifaransa, ntabwo nyamusaba ngo nsobanurire, ibinaniye kubisobanura mu Kinyarwanda nzajya mbibabwira terike uko nabyize mu Gifaransa. Ni amour des âmes sœurs, nirwo rukundo rwa mbere, amour des âmes sœurs. Urukundo rwa kabiri ni amour de flamme jumelle. Urukundo rwa gatatu ni amour toxique. Urukundo rwa kane ni amour karmique. Uyu munsi rero tugiye kwiga urukundo rumwe muri izo maze kubabwira. Ese waba warahuye n'umuntu akaguhindurira ubuzima, akabyutsa amarangamutima yawe ku buryo budasanzwe, ukumva uramwiyumvamo mu buryo nawe utazi, ukaba wibaza impamvu y'uwo muntu? Muri iyi video urabona impamvu. Ese waba uhora ushakisha umukunzi nyawe mu buzima bwawe ariko waramubuze? Muri iyi video nawe urabona impamvu. Tugiye kurebera hamwe urukundo rw'abantu bita les âmes sœurs. Nirwo rukundo dutangiriyeho, andi tuzayiga mu zindi video. Turarebera hamwe caractéristiques z'urwo rukundo, tunareba caractéristiques z'uwo mukunzi, tunarebera hamwe kandi uburyo bukwiye wakoresha ngo uhure n'uyu muntu udasanzwe mu buzima bwawe, amour de ta vie. Ubundi ikintu wakagombye kubaza mbere na mbere, ubundi se âme sœur ni iki? Ubundi âme sœur réellement, la définition wamudefinisa uti? Iyo turebye muri Bible mu Itangiriro ibice 2 umurongo wa 18, ngo nuko Imana imuremera umufasha umukwiriye. Ahangaha byumvikana ko n'umufasha utagukwiriye ashobora kubaho. Ni ukuvuga n'Imana yaramye umukwiriye, n'utamukwiriye birashoboka ko yamubona. Ushobora kubana n'umuntu rwose kubera ubushake bwanyu n'amahitamo yanyu, ugahitamo urebeye ku byifuzo byawe, ariko ugahitamo umufasha utagukwiriye. Bamwe bahisemo abafasha babi, barabyihanganira rwose, bashobora kubana nabo mu mubabaro, kuko kwa kesaswa iyo wahisemo umufasha utagukwiriye ubaho nabi, ubuzima bwawe ubaho nabi. Abandi rero baratandukana, umwe akagenda ukwe n'undi akagenda ukwe. Ni byiza rero kumenya mbere yuko ubana n'umuntu cyangwa ukundana n'umuntu cyangwa uwo muntu ufite mu buzima bwawe ari Imana yakuremeye. Hari ibimenyetso simusiga rero bigaragaza ko uwo muntu ari amour de ta vie, ari we âme sœur wawe. Uyu mu bitabo bitandukanye bakaba bamusobanura nk'umuntu muba muri même famille d'âme, mbese umuntu roho zanyu ziri mu muryango umwe. Tukiri hano ndagira ngo nkwibutse ko uko mu buryo bw'umubiri tugira famille tuvukamo, tukagira ibyo umuryango wacu twubaha duhuriraho, duhurizaho, ni nako no mu buryo bwa roho, mu buryo bw'umwuka tugira na famille d'âme. Izi famille rero za roho zacu nazo zihuriye
ntaho zihuriye n'imibiri yacu, kuko mu kinyarwanda baranabivuga neza bakavuga ngo inshuti nziza ikurutira umuvandimwe. Bishatse kuvuga ko ushobora kubana n'umuvandimwe atari ko mutari muri meme famille dame. Hari abavandimwe bicana, hari abagore n'abagabo bicana, ushobora kwangwa na so wanyu na wongore wanyu akakwanga rwose. Ibi rero hari icyo biba bisobanuye. Les âmes sœurs ni abantu ame zabo zihuje umuryango, zikunda ibintu bimwe, zibona zifite direction imwe y'ubuzima, nubwo zishobora gutekereza wenda uburyo butandukanye, ariko ziba zifite direction imwe y'ubuzima. Ahangaha rero niho hava umugabo mwiza, niho hava umugore mwiza. Waje kugira ngo wuzuzanye n'umuntu runaka, hari umuntu Imana yakuremeye kugira ngo mube complémentaire. Uyu muntu rero Wikipedia yo yamusobanuye nkaho ari umuntu muhuje mu rukundo, mufite compatibilité amoureuse iri hejuru, mushobora kuba compatible amoureusement. Uyu muntu niko Wikipedia yamusobanuye. Hano rero tugiye kureba ibimenyetso bigaragaza urukundo rwa les âmes sœurs. Icya mbere, iyo uhuye n'uwo muntu bwa mbere wumva uri kumwe yumvamo ko wari usanzwe umuzi, uko muganira, uko mutera burage, uko musohokana, uba wumva wisanzuye nk'aho mwari musanzwe muziranye kuva imbere. Icya kabiri, amarangamutima yawe na santima zawe uzumva ziri très intense, nawe ukumva ntabwo uzi impamvu ziri kukurusha uburemere muri wowe, ukabyibazaho bikakuyobera. Icya gatatu, murumvikana muri byose byoroshye, donc mwumvikana byoroshye cyane, umwe yumva undi facilement, kuko muba mumeze nk'aho intekerezo zanyu zimeze kimwe. Icya kane, wumva uri à l'aise iyo muri kumwe, ku buryo mugirira icyizere mu buryo bworoshye cyane, ukamubwira amabanga yawe, ukamubwira byose à l'aise, utari kumwishisha, kandi ari umuntu mutari musanzwe muziranye. Icya gatanu, mufite utuntu twinshi muhuriyeho. Icya gatandatu, muzakundana urukundo rudasanzwe ariko rurimo no gufashanya mu buryo bwose, haba mu buryo buri materiel, mu buryo buri spirituel, mu buryo buri professionnel, social, muri angle zose z'ubuzima uyu muntu muzafashanya. Noneho rero tumaze kureba ibiranga urwo rukundo, tugiye kureba ibiranga uwo muntu, ibigaragaza ko wahuye na âme sœur wawe. Ibimenyetso simusiga bigaragaza ton âme sœur. Icya mbere, mugirana communication non verbale cyangwa se telepathique. Mushobora gukomunika mutanavuganye, nk'uko Dr Carmen Hara ni umupsychologiste clinicienne et spécialiste dans la relations humaines, avuga ko une âme sœur ashobora gusoma intekerezo zawe nk'uko umuntu asoma igitabo. Ikizakubwira uwo muntu ni uko ushobora kumva avuze ijambo nawe washakaga kuvuga ako kanya, ku buryo wumva ko ibyo watekerezaga nawe ari byo yatekerezaga, cyangwa se waba utekereje kumuhamagara ugahita ubona araguhamagaye, cyangwa se ukimutekereza ugahita umubona ugasanga nawe yagutekerezaga aje kukureba. Naho Dr Sue Johnson nawe ni psychologue clinicienne, akamena auteur du livre yise Love Sense, avuga ko une âme sœur azi kumenya emotion zawe, arazitondera cyane n'ibyifuzo byawe akabyubaha. Igihe muri kumwe ushobora kubona agukorakora mu ntoki kugira ngo akwereke ko muri kumwe, akagusekera, akaguhobera igihe abona utameze neza, mbese agakoresha uko ushoboye kose kugira ngo akwereke ko muri kumwe, akugarure muri modu igihe waba umeze nk'uwababaye. Icya kabiri rero kiranga uwo muntu ni uko vous êtes sûr au fond de vous, vous êtes sûr au fond de vous que vous avez rencontré une vraie personne. Urahamenya n'umutima wawe ko wahuye n'umuntu udasanzwe, umutima wawe tu es très convaincu
ko wahuye n'umuntu mwiza. Hari umugani uvuga ngo iyo uzi uba uzi. Ni ukuvuga ko iyo wahuye n'uyu muntu byanga bikunde urabimenya. Ntabwo ari ngombwa kwirirwa ubaza ibibazo byinshi cyangwa se kwirirwa umwinginga. Iyo wahuye n'uyu muntu ahubwo byanga bikunze uhita ubona ikimenyetso simusiga kidasanzwe kikwemeza ko wahuye n'umuntu wawe. Ushobora kumva ibyiyumvo bikubwira ko ari umuntu mwiza, cyangwa se ukumva urahamanya nawe n'umutima wawe ko ari mwiza utiriwe unamubaza byinshi. Icya gatatu, mu gifaransa bakize ngo la chimie opère. Ahangaha iyo mageze numva udushagarira tunyinjira mu mutima wanjye, mu mubiri wanjye wose. Mbese mba nibaza ukuntu biba bimeze ngo la chimie opère. Ako kanya ni hahandi nyine wumva la force d'attraction idasanzwe hagati yawe nawe, kandi noneho nta nubwo iba ari ishingiye ku gitsina nk'uko benshi babikeka. Wumva umuntu agukurura, yakwegera, mwahorana ukamera nk'umuntu winjiyemo na force electrique, mbese nawe ukumva imbaraga idasanzwe ikujemo kandi utazi uko bigenze. Icya kane, vous vous sentez totalement à l'aise avec votre âme sœur dès le premier jour. Iki ngiki nanakivuze haruguru. Mugihura wumva utari kwishisha cyangwa se utari kumutinya, ku buryo umubwira ko uko uteye kose ntacyo umuhisha, ndetse n'amakosa yawe urayamubwira rwose, kandi udafite ubwoba, udatekereza ko anakwanga. Les âmes sœurs iteka biyumva ko ari abantu bafite ibyo bahuje byinshi, ku buryo buri wese yiyumvamo ko ari à l'aise. Bakaba bavuga ko byoroshye kwirelakisa muri kumwe, ndetse ukaba washobora no kumwereka ububi bwawe bwose kuko udatinya ko agenda. Ikindi ni uko amuseri wawe adatinya gufata risike kubera wowe. Icya gatanu, ariko uwo muntu ntabwo igihe cyose akubera mwiza ngo muhere muri honeymoon mwishimye museka, ahubwo azana n'inzitizi, azana na blocage kuri wowe. Urukundo rwa les âmes sœurs ntabwo ruvuze ko igihe cyose muzaba mwibereye muri paradiso nk'uko bamwe babikeka. Ntabwo ari buri gihe aba ari umutagatifu. Ntabwo rero urukundo rushobora gukura mutanyuze muri reho ereba. Rimwe rero murababazanya nk'abandi bose, gusa itandukaniro rya relation ya musere n'izindi nkundo ni uko ibibazo mugirana bituma mukomera, urukundo rwanyu rukomera. Ibibazo bimugirana ni ibibazamura, ntabwo ari ibibamanuka. Irivuze ati vers le haut, rutuma urukundo rwanyu rukomera, rukarushaho kuba strong. Buri wese ahubwo akagira urukundo rurenze urwo yari afite. Ibibazo ni bya bindi byomora ibikomere, ni bya bindi bibyutsa les blessures umuntu aba yifite muri wowe. Murabizi ko abantu benshi bafite ibikomere bitandukanye. Ibibazo mugirana rero amusere wawe ni umuntu ushobora gukomeretsa ahantu ufite igikomere cy'umutima. Urugero nka blessure de trahison, ukabona arakibyukije rwose, urababaye ko yakuhemukiye. Blessure de l'injustice, ukibaza ukuntu wenda ari gushaka guhitamo abandi. Mbese ashobora gukanda ku gikomere usanzwe ufite kugira ngo ugikire, ubeho rwose wumva noneho uri strong, utahemukirwa, mbese biriya bikomere byawe bikire. Iyi niyo role ya amusere wawe, irivuza ati veroho. Icya gatandatu, igihe cyose ntabwo muba mureba ibintu kimwe, ariko muba mufite direction imwe, ku buryo nubwo mufite icyo mutari guhurizaho, ariko mwese mushobora kureba icyiza muri icyo kintu, mukaba ari cyo muhurizaho, mukagikora, mugasenyera ku mugozi umwe. Icya karindwi, relation ya amusere ituma utuza muri wowe, ugira apaisement total. Iyo uri kumwe na amusere ntabwo uhora n'ubwoba bwo kumva ko yagucika agakunda abandi, cyangwa ko yakwanga, cyangwa ko mwatandukana. Igihe cyose wumva utekanye umeze neza, nta nubwo bya bindi byo kumucunga, cunga telefoni ye, abamuhamagaye, abamwandikiye, aho yagiye, igihe yataye. Mbese ibintu byose bijyanye na amour obsessionnel ntabwo biba muri amour des âmes sœurs. Wiyumvamo ko rwose mutazatandukana, muzakundana paka, kuko uba wumva mukoze equipe strong.
aragukurikira aho ugiye hose mujyanayo mu bitekerezo byawe, uhora wumva muri kumwe nta wundi. Icya munani, niba umukunzi wawe ari amusere, nta muntu n'umwe ushobora kubatandukanya, muba mukoze timu itajya yinjirirwa. Ibibazo by'ubuzima murabisangira uko byagenda kose, mukora ku buryo nubwo muri babiri ariko mukora nk'aho muri umwe. Icya cyenda, vous vous connaissez depuis des années, mais vous pouvez retomber amoureux chaque jour. Ni ukuvuga ngo mushobora kuba mumaranye igihe kirekire, ariko buri munsi mushobora gukundana bundi bushya nk'aho aribwo mukimenyana. Iyo mvuze kuri iyi sije y'urukundo, cyane cyane iyo ari rezamusere, iyo bayivuzeho rezamusere bayiganiriyeho, ntabwo igihe bakibona, igihe gihita gitakaza agaciro. Ni ukuvuga mushobora kuvuga kuri sije y'urukundo bukira bugacya mutabizi, mushobora kuvuga ku rukundo rwanyu bugahira bugacya mutabizi, igihe nta gaciro kiba kigifite kuri mwebwe. Mushobora kuba mwaramenyanye kera muri segonderi mugatandukana, wenda mukazajya muhurira ku nshuti muhuriyeho izo mwiganye mugasurana, uwo munsi mwahura ku nshuti mwagiye gusura urukundo rukaba ruratse mukongera mugatandukana rwose, ejo muri mwakongera guhurira ku nshuti urukundo rukongera ruratse. Ni ukuvuga ngo igihe cyose rezamusere bahora bakundana bundi bushya, igihe cyose bahuye urukundo ruhinduka rushyashya, ritomba amoureux chaque jour. Dore rero uburyo wakora cyangwa se uburyo wakwitwara kugira ngo ubone amuseri wawe. Abantu benshi cyane cyane abagabo bakunze kugenda bashakisha umukunzi, bashakisha umuntu bakundana ahantu hose, muri bisi, mu nzira, mu bukwe, mu rusengero, mu kazi, ahandi hose, ahantu hose wakura umukunzi. Abantu bagabo benshi bagenda icyo kintu bagifite mu mutwe wabo, bari gushakisha umukunzi. Ndetse tutibagiwe n'abandi barangisha ngo uzampe ipasi uzandangire, abandi nabo bashyiraho amalisite maremare cyane ya kiriteri de selekisiyo z'umukunzi bashaka. Ubu buryo rero bwose bwo kubaho ushakisha umukunzi nibwo butuma uhura n'umuntu utari we waremewe, uhura n'umukunzi utari we. Twibukiranye ko Imana ariyo yagennye igihe izaremera Adamu umufasha umukwiriye. Ntabwo Adamu yigeze amusaba, nta n'ubwo yigeze amushakisha. Uburyo rero bwo kubaho ubuzima bushakisha urukundo nibwo buryo bwa mbere bwo kubaho utabona urukundo nyarwo. Ahangaha bavuga ko amuseri muhura igihe utanabikekaga, utanabitekerezaga, igihe utari wanabiteguye, ujya kubona ukabona kuguyeho ngo uwo murahuye ngo ba ako kanya na maji stopera. Ariko nanone nubwo muhura utanabikekaga, bakugira inama nanone yo kutaguma wifungiye ahantu hamwe, wifungiye mu ngo ngo utegereje ko umukunzi azakugwaho. Oya, sohoka, tembera, hindura akazi, imuka aho utuye, jya mu isoko, jya kuri social media, jya mu nsengero, mbese bamubwire. Ariko utagamije kujyayo ushakisha umukunzi, jyayo kuko bigushimishije, ubundi uzajya kubona ubona uhuye n'uwo muntu udasanzwe ku buzima bwawe, umuriro wake. Wakoze gukurikira iyi video kugeza ku musozo wayo, ni naha nyisoreje. Ndakurarikira gukurikira video zacu z'ubutaha, aho tuziga amour toxique, akaba ari nayo majorite y'abantu benshi bibereyemo. Iyo tuzayivuga mu buryo burambuye muri video zacu z'ubutaha. Niba iyi video wayikunze rero, nta wundi musanzu ngusabye uretse gukora like, ugakora subscribe, ugakora share, ugafatanya nanjye gutanga ubutumwa bwiza. Mba nabateguriye video nziza, mba nabasomeye ibitabo biri originale, video zanjye zirizewe cyane.